cyatambutse mu nkuru igikomere twasize Kiara yari atashye afite igihunga n'ubwoba Amara yaraje amusanga asa nagira ngo amubaze icyo yabaye ese mu by'ukuri yari yabaye iki yemerere inkuru yacu n'ubundi tuyere kuri aba ngaba bombi babiri Kiara akigera kuri Amara aramuhobera cyane n'ubwoba bwinshi Amara atari kuse kuri kumuhobera bidasanzwe bite Kiara ati Amara ndumva mfite ubwoba uye n'umukobwa muri uyu mugoroba ngize ubwoba ukuntu noneho yandebaga shumenya atanyishimiye baratusemuriye imodoka zicyura abakozi buri muntu zigenda zimudepi wabo Buriye mu modoka buriye mu marembo ya hano mu rugo buriye Kiara ati Amara uzahano duhuriye mu kazi neza umukobwa witwa Ella arankanze wowe wari umaze iminsi wita kuri Ethan ubwo rero sinzi pe ambwiye ibintu arambwiye ngo umwanya ngo nyine ngo umwanya ndimo ngo ntago ngo nkukwiriye ngo niba nta urenze urandenze nyine mbonye ukuntu ndeba ngo najya ngo harimo akantu ati nibyo ijisho rikureba nabi ntago wariyoberwa ariko ntago agomba kugutera ubwoba ati none ikintu giteye ubwoba yambaje ngo nzi gufunga karuvati kandi koko ntabyo nzi Arati ibyo ngibyo ndarara mbikwigisha mu gitondo urabyuka wabimenya Arati se koko ndaza kubyuka nabimenya Amara ati turagerageza kwanza ibyo winabitekereza njye nari nkwikumburije no nyine tujye mu nzu ndahidura imyenda Kiara ataguranye ubukira mva uwo ngo ni Ella arambwiye ngo iyi myenda ngo ntago ariyo yo muri ofisi yambwiye ahantu ngo nzajya njya gufata imyenda yo kwambara Marati ibyo ntacyo bitwaye yewe apfa kuba gusa atazakumenyera nangwa se ngakuvogera ibindi nyine wibitaho igihe cyawe nihorera sare Amara agerageza kwibagiza Kiara ibyo yanyuzemo ndetse akamwigisha gufunga karuvati cya mu gitondo Kiara azinduka akajya ku kazi agerayo kare aba yitwaje karuvati agera muri ofisi ye cyane ko ofisi ye ariyo Ethan abanyuramo yinjira muri ofisi yiwe yaratangira guhaguruka akajya yitoza ukuntu Ethan ari bwinjire muri office amwakira ari bugenda amwereka iyi saha biragenda gutya na gutya ukuntu ari bumukorere agakofi
ndetse agakomeza kwiga uko bafunga karuvati ubona koko ko yabimenye. Yicara agatangira kwivugisha asa naho hari ibintu ari kwitoza, gusa nanone ndavuga ati Kiera rwose Ayla ntabwo ibi bintu nzabishobora. Akiri muri ibyo Ethan aza yinjira, Ayla akahaguruka asa n'umuciriye bugufi. Ethan amunyuraho ko yagira akagaruka ngo atarya niwe witwa Ayla Kiara, ndati ni njyewe boss. Okay. Hari tumaze iminsi tudakorana kuko nari ndimo mbwira abantu ngo babe bagutoza, nizere ko noneho ibintu bakweretse uko bigenda. Ati yes boss. Esa niyikomereza mu biro bye akamubwira ati okay nta kibazo ndaza kureba uko uri bukora uyu munsi. Aragenda yiyicarira mu ntebe yiwe, aragenda akamuzanira icyo kunywa. Ethan akinywa icyo kunywa Kiara aba amuzaniye, ahera akacira. Kiara arikanga akavuga ati bigenze gute boss? Kandi mu burakari bwinshi avuga ati ninde wakubwiye ngo ndegurire iki, uyu ndegurire kofi imeze gutya? Kandi ahera ko ahamagara Ella akaza yihuta akavuga ati karame boss. Kandi ahera ko abaza Ella abaza ati gute utabwiye uyu Ayla ukuntu agomba kuntegurira kofi? Kuki utamubwiye ko najya nywa kofi itarimo isukari? Ati sorry boss, nabimubwiye ahubwo ubwo wenda yabyibagiwe. Yarahera ko yumirwa kubera ko Ella abavuze yuko yabimubwiye, kandi mu byo aba yamubwiye byose agaba yamusobanuriye. Ahera akatambuka akagenda akamukorera indi kofi akamuzanira. Kiara biramucanga akabura icyo akora n'icyo areka, ariko akihangana. Aragenda akicara ku ntebe ye akubika umutwe agashaka icyo akora n'icyo areka akakibura. Areba ku isaha akabona ni 1:40 kandi 2 zuzuye. Ethan afite inama, ndetse ibyo byose niwe uba ugomba kugenda amwibutsa akamubwira ati amasaha y'inama yageze, irabera mu cyumba iki n'iki. Mu bwoba bwinshi n'igihunga aragenda akinjira muri ofisi ya Ethan. Akinjira Ethan aramureba gusa akamwitegereza. Muri uko kumureba yarahera akagira ubwoba ndetse n'igihunga.
Ethan ahita akamubaza avuga ati Ayla ureba gutya Kiera ati boss narinje kukubwira ko mu kanya gato mufite inama mu cyumba 107 Sana ati okay ngaho rero nyine ngwino ntunganya neza fungire karuvati nze kugenda nse neza Ethan arahaguruka Ayla Kiera atangira kumufungira karuvati ariko kubera ubwoba n'igihunga yayifunga agasa n'umunize Ethan ahita akamufata amaboko avuga ati Ayla urashaka kunyica uri kuniga uroshyamo asa n'uworohejemo ariko ukabona ko afite ubwoba Ethan amureba mu maso akamwitegereza akamureba avuga ati ariko Ayla n'ubwoba gusa bite ko mbona utari comfortable ndasanzwe ndi umuntu usanzwe ugomba kujya unyisanzura uri secretary wanjye tugiye kujya tujyana ahantu henshi nzajya njya mu manama ndi kumwe nawe ikintu cyose nzajya nkora nzajya mba ndi kumwe nawe so rero you have to feel free ukuntu uri kwitwara ntago ndi kubikunda turabyumvikana turi kubyumva kimwe undi ati yego turumvikanye Kiera areba ku isaha akabona koko yagiye akamubwira ati boss twagenda se ko amasaha mbona yagiye Ethan asohoka mu biro Kiera akamusohoka inyuma bakigera hanze abandi basore bagera kuri 4 barabakurikira bakerekeza mu cyumba cy'inama yose Ella bari hafi hari kubireba ariko ubona afite umushiha asa n'afite ibipapuro ari maseka cyane yishimye umutima ari kuvuga ariko uyu mukobwa nagashwe maze kagiye ajyanye Ethan adatwaye izi dokima kandi izi dokima arizo Ethan agomba kwifashisha subundi nk'uyu bamuzanaga aka kazi n'akanjye nta wundi muntu kareba amasaha y'inama aragera Ayla aba yicaye hafi ya Ethan umwanya wa Ethan wo kuvuga uragera ariko yareba akabona nta dokima yarayigeze amutegurira arahindukira akamureba akazunguza umutwe kuko ariko hawunzanye mu nama dokima ubundi nagombaga kurebaho ibyo tugiye kuganiraho ziri he so wakabaye wazizanye yarahera ko yubika umutwe akabona ko nanone asebye akavuga ati mutubabarire boss nazibagiwe muri office yanjye Ethan ati genda uzizane wazibagiwe ute agira cyagahaguruka
akajya muri ofisi ye akareba muri dokima zose Ella yamuhaye nimugoroba agashakamo izakabaye zikoreshwa uwo munsi ariko akazibura. Agira ati akajya kureba Ella akavuga ati Ella dokima warayimpaye nimugoroba izo boss yagombaga gukoresha muri iki gitondo nazo wampaye. Atari kuri umusazi ibyo bintu byose nabiguhaye ahubwo ubwo ngubwo utekereze neza ahantu wazishyize. None se usigaye unywa mu masaha y'akazi ntabwo watashye wigira mu mayoga urangije wibagirwa ko aho wazishyize. Ayila ati Ella njyewe Ayila Kiara ntabwo nywa inzoga ndisomba ahubwo 100%. Kubera iki watinyuka kuvuga ngo nagiye ngo kunywa ngo ndazibagira? Ahubwo se urahamanya n'umutima wawe ko wazimpaye ko ibintu byose wampaye ngiye nabizanye? Bati mbona se ubyegereje umutima usa naho birakariyemo urumva ndi kugukinisha? Ibyo byose nabiguhaye. Kiara ati ariko reka tuvugishe ukuri Ella mu by'ukuri njye nawe dusanzwe tuziranye turapfa umugabane turadikanyije umuhungu ugutereta arantereta nyine kuki mbona kuva nagera ahangaha ntabwo unyishimiye? Nimugoroba warayimbwiye ngo akazi ngo uyu murimo ngo nkora ngo niba utanduta ngo niba nawe urenze urandenze uvugira ibintu byo mu migani. Mu gitondo wambeshyeye ngo wambwiye uburyo nyine ukofanywa ngo ibirimo isukari ikintu n'iki na kimwe wigeze umbwira uretse kumufungira karva hari ikindi kintu wigeze umbwira? Gusa bataye ibyo naraye mbyiga nabimenye gutaye ingataye ntabyo narinzi ariko watumye njya kubyiga nyine kuko nabyo ni inshingano. Basi mfasha pe nkora umurimo w'abandi urangire neza ugende neza ibindi byo rwose mana nta ukora ibyo ushaka. Arati izo dokima njye naziguhaye ibindi byihorera. Yatani rero aha barakomeza gutegereza Ayila Kiara ariko akabona ntazana. Muri uko kutamubona agira atya agasubika inama avuga ati inama tuyimuriye ejo mu gitondo. Asohokana umujinya ugusohoka akubitana na Ayila kubika umutwe agatumba barire boss. Atari ko nkawe koko mana Ayila kugiye kundwaza umutwe ugitangira akazi. Izo dokima zishake ejo mu gitondo nibwo inama tuzayikora twayisubitse. Kiara biramucanga asigara ahagaze aho ngaho ari kwibaza uko ari bubigenze n'icyo ari buze gukora ariko neza mu mutwe we kikabura. Umwe muri ba basore baba bakunda guherekeza Ethan araza kegera Kiara akamubwira ati wa mukobwa witwararike uri hariya akunda boss uretse no kuba akunda Ethan uyu mwanya rwose ahora w'urwanira ntabwo ari wa mbere waba uje gukora aka kazi si nawe wa mbere ugiye kuri uyu mwanya kandi ntawe utindeho ugomba gukora uko ushoboye ukigengesera ibintu byose ukajya ubishyira ku murongo kandi ukirinda Ella. Uriya mukobwa
yakora icyo ari cyo cyose ariko akagukura iruhande rwa Ethan. Indi nama ndi bukugire, uzagendere kure boss. Dore uri umukobwa mwiza, ushaka uzisanga yagukunze, kuko nkurikije n'ukuntu nyine ari kukwihanganira kandi ari umuntu utajya wihangana, ikimenyesha ko yagukunze akikubona. N'ubwa mbere nabona umuntu akora amakosa mu kazi ke akamwihorera, undi akora mistake imwe yonyine ihagije yera akamwirukana. Niyo waba ufite contract aragushashura isene zawe zose akaziguhereza akakwirukana. Rero wirinde wigengesere. Uri kumva Kiera? Ntabwo nkuzi ibintu birenze ariko nigeze kumva ko kuganiraho. Boss yakwishimiye kuko ntabwo wambwira ngo ukoze amakosa inshuro ebyiri noneho umunsi umwe mu masaha mwiyegeranye ngakwihorera. Ubundi mbere boss yarakubwiraga ngo taha ujye kwitekereza, wigeze wumva kuvuga ngo taha, ariko arakubwiye ngo shaka izo documents, inama yayimu, ibintu atajya akora mu buzima witwararike. Ahera ko yigendera agasigara aho ngaho, ubona byamucanze. Ko yinjira mu biro bye ariko ubona afite ubwoba ari gutitira. Masaha yarancaragera, Kiera agatinya kujya kubwira Ethan agomba kujya kuri lunch. Ethan areba ku isaha akabona amasaha yaranciye arenzeho iminota 5. Arahaguruka akaza asanga Ayla. Akamubwira ati Ayla, ubu ni sangana. Ayla ati saa 6 zirenzeho iminota 5 boss. None se ni amasaha yo gukora iki? Kiera ati ni amasaha ya lunch boss. Ati ko utaje kumbwira ngo njye kuri lunch. Kiera ati I'm sorry. Yasanga atari ko se ufite ikihe kibazo? Ko mbona uyu munsi ufite ibintu bimeze nuko ari ubwa mbere dukoranye. Ubundi ko babwiraga akazi kawe gakoraga neza, nuko ari ubwa mbere. Ntabwo babanze bagutoze bakwerekere. Narizi ko waje warabimenye. Haguruka rero tujye kuri lunch, ntabwo njya kurya njyenyine, ngomba kujyana n'umuntu turi busangire. Kiera arahaguruka akajyana na Ethan. Bakigera aho bafatira lunch, Kiera ubona asa n'ufite igihunga. Agira atya akarurira Ethan ubundi akicara. Ethan arabireba ko Ayla asa n'afite ubwoba, amwegereza bya biryo bamwaruriye, noneho wakiyerurira. Abasore baba bashinzwe kujyana na Ethan bagira gutya bakumirwa, n'ubwa mbere baba babonye Ethan afite umuntu yitayeho. Kiera abanza kugira ubwoba, avuga ati rya, atangira kurya ariko ubona ko Ayla afite ubwoba. Byose era babicungira hafi, umujinya ari wose.
n'akari guhiga avuga ati wa mukobwa ndarahira ku Mana yo mu ijuru ntabwo nzatuma hari ikijya mbere hagati yawe na Ethan. Iminsi iragenda ikicuma Kiara akamenyera akazi noneho akajya agakora neza byose akabikorera ku gihe inama zose zikabera ku gihe ibintu byose Kiara na Ethan bakabikora neza Kiara agira atya akamenyera noneho akajya anamutegurira breakfast ubona rwose ayitegura akayimuha amwenyura kandi nawe amwenyura akamufungira karuvati amureba mu maso Ayira agacishamo akagira isoni akubika amaso ese umwe ari mu gitondo Ayira aza yihuta aramutse akamubwira ati mwaramutse boss yasanze Ethan yamutanze muri office bahagaze mu muryango wa office ya Ethan mwaramutse boss Ethan akamwihorera Ayira akongera ati boss mwaramutse Ethan nabwo agaceceka agira atya yajya kugenda Ethan akamubwira ati subwo nta soni gute ngutanga muri office Ayira atari ko boss ntago wantanze hano ahubwo nuko hari utuntu nari nabanje kujya guprintinga tw'inama ya muganga Ethan ati none se njye nawe twararanye nuko ndamutsa Ayira atari ko nakubajije ati waramutse wanze ko nsubira ati okay ngaho nyine nzanira coffee hano Kiara aragenda akamuzanira coffee ari nakamubwira ati asa yagiye biravuga ngo utunganyirize karuvati ashira akanya Kiara akambika neza Ethan ikote ariko akibuka ko ari mwambitse mbere yuko amufungira ataye arakamubwira ati oh wait mukuriramo nanone ari nako Ethan amwitegereza amureba cyane areba ibyo agiye gukora akimukuramo rya kote ryatangiye kumufungira karuvati undi aramukurura agahera kamuhobera Kiara ko yika Ethan aramubwira ati humura wikikanga ahubwo tuza ko kumva utuje Kiara aratuza ariko akitekerezaho akibuka yuko ari kumwe na boss we Ayira akamwiyaka akijijisha akavuga ati boss amasaha y'inama arageze akamufungira karuvati ariko byose Ethan ababibona akabona ko ari kumuhunga Ayira ko amwambika rya kote n'ubundi bakagenda ariko ubona asa n'ufitemo akantu k'igihunga baragenda bakajya mu nama
inama irakorwa ikirangira abandi bose barasohoka. Bakimara gusohoka Ethan asigarana na Ayla Kiara. Yarajya kugenda Ethan agahera akamufata aramukurura akamwiyegereza agahera akamusoma. Kiara arikanga ariko uko ibyo byose biba niko Ella babibona ari nakagenda babara. Ashira akanya bombi bagasohoka. Basa aragenda akicuma asa yo gutaha akagera. Umwe muri baba bodyguard ba Ethan arongera akegera Kiara akamubwira ati wa mukobwa ibiri kukubaho byose narabikubwiye. Narakubwiye ngo witonde ubwire ko boss ashobora kuba yaragukunze. Nubwa mbere nari mbonye umuntu boss yihanganira ariko nanone wirinde. Ibintu byose ukora yarababicungira hafi. Ucunga akazi kawe neza kandi documents zose zibike neza. Kubera ko amashyari yatangiye guhaguruka ntawe utabibona muri company hano ko boss agukunda. Reba nawe amakosa yose wagiye ukora ukiza. Wagiye umumenaho amakofi, wagiye umufungira nabi karuvati, rimwe na rimwe ukibagirwa kumwambika ikote, ubundi akaza yambaye inkweto ubona hari ibizinga aho wibagiwe kumurebera ko asa neza, ubundi akaza rimwe na rimwe umusatsi ubona ujagaraye kandi wakabaye ureba niba koko asokoje neza agiye kujya mu bantu asa neza. Dokima zimwe na zimwe ukazibura akakwihanganira. Umukobwa we ntusanzwe ariko ushatse wagenda gake. Nibyo ntacyo bitwaye pe ariko witwararike. Nakubeshye nanjye nakishimira kubona boss wanjye afite umukobwa umwe ari gukunda kubera ko inshuro nyinshi tujyana nyine ubwo bahuye iryo joro niwe nyine bateretana kandi bikarangira gutyo. Undi boss nta musheragira. Abakobwa bose babagara ubona mubonanaga nawe uyu munsi we namubonanaga nawe ejo ariko kuva waza byose byarahindutse. Waje uhindura byinshi muri iyi company ariko ndi kukuburira. Kiara byose arabyumva agira atya akamubwira ati ntugire ikibazo ntungireho impungenge nzagerageza kwirinda. Iminsi iragenda ikicuma. Ayla ndetse na Ethan ukabona bararebana ukuntu ukabona ko kuko mu maso yabo harimo urukundo. Bikomeza kumubabaza. Umunsi umwe aragira atya akinjira mu biro bya Ayla akibamo dokima zikomeye kandi zigenderwaho nangwa se z'ingenzi cyane muri company. Agira atya akaziba akazitwara ndetse akazisohora ikigo akazitwara akajya kuzibika kure. Inkuru yacu reka tuyisubikire ahangaha.
ese izi dokima Ella atwaye aho nizikenerwa Kinyara bizamugendekera gute inkuru yitwa igikomere twese twibaza ni mu bice bizakurikira yewe nitwa Atete inkuru ninjye yandika kandi ni nanjye wibagezaho